tubwire mama umwana yitwa gute, tubwire abakunzi banyu batangire bamenye uko famiye yagutse. Umwana afite amazina arindwi kaba ari umwandiko. Afite amazina 7 havuyemo 3, ubwo ni 10 yose harimo 3 nyine tujya dukora aho ya nyinshi niwe zagiye. None umugabo yabaye ahari umwana agiye kubanza yitwe ku mwana, nakura nawe tuzamugaruka uzamugarukaho. Ninde uzi ubyuka mbere y'umwana arize hagati yawe n'umugabo? ni se. Wowe uba wasinziriye? Njye mba nasinziriye. Ise niwe ubanza kubyuka yamara akakubyutsa. Tubahaye ikaze bakristo bavandimwe mudukurikirana hano kuri Kijana M Official. Wowe utarakora subscribe sinzi icurinzi, tama neko tugira hano, nta bantu badasanzwe dukeneye abantu badushigikira, kuko gushigikirana nivyo vya mbere. Rero uyu munsi tugarutse na famiye Ibrahim. Famiye ya Ibrahim kabisa bafite amashimwe menshi, turabakiriye kuri kamera za Kijana M Official cyane. None ko ndabona ufite ibyishimo byinshi wa? Nibegere cyane. Ufite ibyishimo bidasanzwe uyu munsi kabisa. Yewe duherukanye ukiri ese wari umugabo ariko mukiri babiri, none mwabaye 3. Kuri yumva gute muri iyi minsi? Dufite amashimwe menshi cyane tuvugira hano kuri kamera ngazoshira. Ari kubibona ko bimeze neza. Hari utubazo nkatunganye nshaka kubaza. Ese nyuma yo kuba mubonye undi muntu wa gatatu mu muryango, mubaye ga 3 timukiri babiri, nize mpinduka zabaye? Nibihe bintu uri kubona byahindutse mu mibanire yanyu? Ni byinshi. Bari dusanzwe tugira ibyishimo turi babiri, noneho byabaye byinshi kurushaho. Igikoma cyabaye cyinshi. N'icabavyeyi. Singirizo wanyuga atubwire niba ashobora gufata mikoro, niba yimufatira sinzi. Tubwire mama umwana yitwa gute, tubwire abakunzi banyu batangire bamenye uko famiye yagutse. Umwana afite amazina 7 kaba ari umwandiko. Afite amazina 7 havuyemo 3, ubwo ni 10 yose harimo 3 nyine tujya dukora aho yitwa Gwiza, Sano, Lixeni, Jaloni, byinshi, Fura, amazina menshi. Ndahera kurya mbere wavuze nibyo nafashe. Kubera iki wamwise Gwiza? Mpamvu namwise Gwiza, nabonye ibintu yakagombye kuba afite ari byinshi. Amafaranga, ibyishimo, amahoro, ibintu byose. Ndavuga ati reka mwite Gwiza. Aho Fura, he's my first born. Aho none ahubwo hari izina navuze ngo ni Lixen. Lixen bishatse kuvuga iki? Ni kiye kiri? Lixen ni izina ryo mu Kigiriki bisobanuye yoherejwe n'Imana. Uwo yoherejwe n'Imana? Of course. Aho Jaloni bisobanuye umunyempano. Azogenda nkase kuramubona. Umukunga wiwe turawutegereje vuba cyane. Turawutegereje kabisa umukunga wiwe nawe ni vuba cyane. Aho none tubwire, nyuma yo kuba umaze kubona impano imeze gutya, ni gute ubuzima bwawe uri kubona itandukaniro wari urimo mukibana muri babiri, ubu nyine bimeze biti? Bimeze neza cyane.
gusa nyine bisa nkaho nyine izina riba ryahindutse. ubu nyine guri mama Ni mama Lixen. mama Lixen. Eh, Biratandukanye kubera ko mm, hiyongeremo undi muntu nyine ndi kwitaho, mm. iya nyinshi niwe zagiye. Ai, none umugabo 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 yaraye ahariye umwana agiye kubanza yitwe ku mwana, nakura nawe tuzamugaruka. uzamugarukaho. Hari abantu benshi nyine baba bibaza ati se nyuma yo kuba umuntu abyaye agomba kubaho mu buhe buzima, ese ni ibihe bintu byakugoye kuba wabaye mama w'umwana, ibintu nyine bya mbere wabonye utari uzi biri mu kukugora nyine, abantu baba bafite amatsiko yo kubimenya cyane. Ikintu cya mbere kigoye ni ukubyuka nijoro umwana yarize. Ninde muntu uzi ubyuka mbere y'umwana arize hagati yawe n'umugabo? Ni se. Wowe uba wasinziriye? Njye mba nasinziriye. Ise niwe ubanza kubyuka yamara akakubyutsa? Hari ikibazo nshaka kubaza ise w'umwana. Ese ninde muntu wahisemo izina Gwiza hagati ya madamu nawe? Ni mama we. Wowe ni irihe zina wamuhitiyemo? Numara tubwire n'impamvu warihisemo. Njye namwise Jaron. Jaron. Mwise Jaron. Impamvu nari mwise nta kintu cyiza nko kuba umuntu afite impano runaka. Yego. Numvishe ko nyine umwana yazagira impano nubwo atagira nk'iyo mfite, ariko byibuze akaba ayifite. Ufite impano aba ari byiza cyane. Numvishe nyine ko yazakura akaba umunyempano. Okay, mu byifuzo byawe nk'umubyeyi, ese wifuza ko umwana wawe yazaba classified mu yihe mpano? Mu byifuzo byawe nyine nk'umubyeyi ntiwohitiramo umwana, impano n'Imana yitanga, ariko wowe uko ubyifuza ubyifuza gute? Hari ukuntu ujya umenya, hari ukuntu ushobora kwifuza ngo umwana ngo azagire impano, ariko we ubona ko atabikeneye. Yego. We wenda afite ibindi akunda. Ariko aramutse anyumvishije nkamuhitiramo impano yo kuba umu evangeliste cyangwa se nyine, ariko atari ibi ngibi bya ngo ni hano tu nyine international. Yego. Aho missionnaire. Sawa. Mama Lixen, wowe wumva ku bwawe niye mpano wohitiramo umwana? Biratandukanye cyane niyo se yifuza. Tubwire nta kibazo, kuko ndabizi umwana iyi video azayireba cyane. Azayireba. Biratangaje ukuntu bitandukanye. Niko nkina mutwite niko namubwiraga. Namubwiraga ngo azaba umuhaka. Ayiwewe, wakazibwira umwana wawe ngo azaba umuhaka? Niki kintu cyonyine n'ubu nibyo biba mu mutwe, mba numva nyine nshaka ko ariko azamera. Ngiriye umwana ibanga. Esti nyine umuntu nyine tu ufite mind iri hejuru. Azaba umuhaka. Wowe ngo azanyiyungaho tu. Wowe ngo azanyiyungaho. Nabyo si bibi. No, uguhakinga abantu hari igihe bazabyumva nabi. Ubuhaka habamo abahaka babiri. Erega iyo ufite ubwenge bwinshi, iyo ubukoresheje neza bubyara inyungu, iyo ubukoresheje nabi kandi buguta ahantu habi. Ariko bikubuza ko nyine ubu bufite ubwo bwenge. So icyo kintu ni cyiza, ngenda nagikunda kuko nanjye ibyo bintu ndabikunda cyane, ndetse haba n'umwana wanjye agomba kuba umuhaka akivuka. Wanjye azamwigisha. Wawe azamwigisha, n'ubundi niko bimeze. Aho none se urabona nk'iyo umwana yavutse, kugenda kwa muganga uzi ko uri umuntu umwe, cyane niwe turi bubaze, uri umuntu umwe, ndagira ngo amazeyo nk'iminsi 2-3 gutyo,
uwaza utekereza gute nyine tubwire nka situation ukuntu yari imeze kwa muganga ese tubwiye ati niyo experience wabonye hara kwa muganga ukimara kubyara. ibintu by'ububyeyi biragoye Biragoye gute? biragoye kabisa. Biragoye uwaguha amahirwe yo gusubiza iminsi inyuma wowe ushaka cyangwa ntiwoshaka? Umwana biragoye kumubona sibyo, ariko nyuma iyo yaje utubyibagirwa ibintu byose wanyuzemo bigoye. Uhita ubyibagirwa. Ubu ngubu nta nubwo nkikibuka ukuntu byatangiye. Aho tubwire ukuntu bigoye ukwa muganga byari bimeze gute umunsi wa mbere uwa kabiri kugeza nyine igihe wabyariye. Umunsi wa mbere nagezeyo numva nyine ari brag, naranijyanye numvishe nkavuga ati reka ngende njye kuzana uwo mwana, numva nkaho ari utuntu tworoshye mpite nigarukira ngenda habe na baga. Ngezeyo arambwira ati ntabwo uri butahe uraguma hano, hano ubyaye turi kubona nyine biri hafi, tegereza. Nabyaye kuwa gatandatu nijoro saa 12:00. Noneho nategereza bigeze muri ayo masaha nyine mu masaha 11 ntangira guhinduka numva nyine meze nabi. Saa 12:00 utambyara na 17. Ubyara neza? Mbyara neza kabisa. Byara umuhungu ibiro 5. Ibiro yavukanye ibiro byinshi? Yavukanye ibiro 5 kabisa. Nikibonga. Aho uja kubyara hari igihe nyine nkanje mvuka, nkanje abantu ndi bari kumbona ntaco, nkanje mvuka navukanye ibiro 7 n'amagarama 100. Nari munini cyane, ariko mama bakazamubwira ngo afite abana 3 mu nda. 3? Ubundi umwana avukana ibiro byibuze 4 cyangwa 3. Umwana ufite ibiro 5 kwa muganga ntibigeze bakubwira nyine ko wenda bari bukubage, ntibigeze bakubwira nyine ibintu ngo bigutera ubwoba, byagenze gute? Ahubwo banjagaraje mu bwonko. Gute rero? Nane stress nageze batabambwira ati twite ngo bana 2. Abo bana ni impanga ngo harimo ngo umwe afite ibiro 3 undi 3. Umwe ngo ari munsi y'uwundi ngo ubwongo turakubaga. Hashize umwanya umudokiteri wundi araza arandebera, Dr. Olivier. Ambwira ngo ni umwe ngo ariko munini, bashobora kumubyara ngo turakubaga. Ambwira ati mwaritse ngabigerageza byakanga mukabona kumbaga. Ngo yaho ntago wabishobora ngo nundi ngo byagenze ukundi reka tukubage. Ambwira ati ntari bimukanya hari kwa gatandatu. Agira ati nimubona ntabyaye wenda uyu munsi cyumwere go muzambaga. Gatandatu rero mbitambyara. Ese waje ubwira umugabo nyine amakuru ari kubera ku bitaro? Umusingirize mikrofone mubaze. Kuva umunsi wumvisha amakuru bavuga ngo afite abana 2 mu nda, watekereje iki? Wabyakiriye gute? Uko yabivuze nanjye byanjagaraje mu bwonko. Numva nari nicaye hano ndi. Numva mbuze nk'ukuntu nyine byakira ako kanya. Nyine hamwe narishimye. Ubundi bandi ntangira kwibaza. Nyine baje gusanga ari umwana. Watangiye kwibaza iki? Aho ngaho nyine watangiye kwibaza. Ko yasimbuka gute? Tubwire ukuntu byagenze. Noneho yatangiye kwibaza ukuntu nyine hano handi batabitubwiye. Finali nyine buri muntu wese yahita atangira kwibaza. Yego. Nyine numva bisa nk'ibinshanze ukuntu, ariko nagera hanze nkongera nkishima. Nabi impanga ari ubwa mbere. Numva nyine ni ibintu byiza cyane. Ariko n'uyu nguyu umwe kabisa
dufite ibyishimo byiwe byinshi cyane. byinshi cyane. Hari akabazo rero k'amatsiko nshaka kukubaza. Ese Imana iguhaye impanga wobyara kandi buri munsi uko mubonye umwana mukabyara babiri impanga, wobyara bangahe? Ni wowe mbwiye? Sinzi ariko ko nyine urubyaro n'Imana irutanga. Ntawe umenya ngo ushobora kubyara ariko bibaye ari nk'uko nshaka. Ayo Imana yaduha nawe. wowe uvuga noneho ubushake bw'Imana burakonda, ariko noneho icyifuzo cyawe. Nanjye nza numva nobyara nk'abana 10. Abana 10 bose? 10 kabisa. Nanjye byibuze nk'abana b'impanga bagahita baba 8 cyangwa 8. Ari impanga nyine ariko. Singirizo wanyu mubaze. Woza wumva Imana igukubitiyemo bikagenda uko nguko, wobyara bangahe? impanga 3 6 biyongera kuri uwo nguwo 7. Aha 7. None se nyuma y'uko umwana abonetse ni nk'ibihe bintu byahindutse kuri wewe, kuvuga ngo mu mirimo yawe uko umunsi wawe wari usanzwe umeze? Hari igihe wabyukaga ugakora imirimo runaka, niki cyahindutse? nta n'imirimo nkikora, ndeba umwana gusa. Uteruye umwana gusa? ndimo kwikanga uko ari bwitwikire, nkikanga wenda yarize nyine mba numva ntamujya kure. Ikintu nakora ntabwo narenza iminota 2 ndi hanze. Urukundo rwose Jaron yararutwaye rwose pe. yarajanye umugabo asigaye gutyo. Ni mukuru. N'abazikunde. None tugana ku musozo, hari ibintu byinshi nyine. Hari igihe umuntu azagera muri iyo minsi agahangayika kumva nyine arihebye. Ese ninde muntu wavuga ngo ninde muntu wakubayeho akakwitaho nyine akakugira inama mu buryo bushoboka, akakubwira ati bigenda gutya, ihangane ni gutya na gutya? Turabizi twese ko iyo ugeze mu minsi yo kubyara bigora. Ninde wakubayeho uri kwa muganga? Ese byagenze gute? Cyangwa tubwiraho gatoya. Ni amahirwe genda cyafite mabukwe na mama gatoya, nibo bambaye hafi, bakubayeho. Akenshi nibo twaganiraga nyine, undi ati ihangane bizacamo, gutyo bimera. Noneho bakubwiye ngo barakubaga, ibo babyakiriye gute rero? Bari barimo kwanga kuntera ubwoba n'ababyeyi nyine, bakambwira ati bucya abaganga bari buhitemo nicyo nyine, ubwo nicyo kiri gikwiriye. Ariko urumva nyine nawe kera ubwoba bwari bwakwishe? Bwanyishe nkiva mu nzu. Ukivana? Ntabwo byari byoroshye. Gusa njyewe ku bwanjye narishimye cyane ndetse cyane, nubwo wenda wavuye kwa muganga ntahari nari natabanyitse, ariko naza numva ko ari njyewe umuntu wa mbere uri bubone umwana uri bumufate. Ariko nyine abana batoya bazatera nk'inani biba bigoye kumukoraho, ariko rwose dushimiye Imana yabahaye impano nziza mu buzima, ndetse dushimiye n'abantu babasengeye, kuko hari abantu benshi babasengeye. Hari abantu hari nk'umusore w'inshuti yanjye ngo ni Pahoro, yarasenze cyane. Yaragusengeye, aya makuru ndayakubwiye, yaragusengeye. N'abandi benshi bakoze uwo murimo. Ni ukuri turabashimiye kandi woga ni petit frere ni jewe mfura.
jewe mfura ndidekaraye uwo ni petit frere. Ni ukuri dushimiye Imana abantu bose babasuye. Ni ukuri ikintu kimwe nzi neza ko iyo umuntu yabyaye aza abona abashitsi benshi, iyo yakoze ubukwe abona abashitsi, iyo yagize ibyago abona abashitsi, kandi iyo yabyaye aba ari akarusho. Rero ndabashimiye pe, ndabashimiye ukuntu nyine mumeze, ni ibintu byiza cyane. Njyewe nari mbaherutse mukiri abageni, muri geto mukiba muri geto, none ubu nyine mwinjiye mu nzu. Uyu mwana niwe ubinjije mu nzu. nta bintu byo gutabanyika, nta gutabanyika kabisa. Reka tugane ku musozo rero, singirizaga umugabo agira icyo avuga dusoza. Ushimirega n'abantu hano bakubaye hafi. icya mbere nsigaye numva mfite amagambo menshi yo kuvuga, kandi mu buzima busanzwe umuntu atagira amagambo menshi abantu wenda baranzi, ariko nsigaye numva kabisa mfite umurenge w'amashimwe menshi. icya mbere navuga ni ugushimira Imana, umwana w'umuhungu ntabwo twabona mu mitima yacu huzuye amashimwe. Insengero zirafunze, nubwo zifunze ariko imitima irafunguye. aya ni byo kabisa. Dushime Imana, dushimira n'abantu batubaye hafi, umeze n'abandi benshi badusengeye, barize si ngombwa ko mbavuga. Nshimiye cyane, mazeyo ndashimira n'umugore wanjye, iyo mwiza rondagura umuvugaho cyane. nawe nashime ntitumuca mu kanwa. Ndarasoza ndamushimiye. Yego. Ndamushimiye cyane kwihangana amezi 9 yose. Imana irabikora, amezi 9 arashira, umwana turamubona. Yego. Sinkiva hano mu rugo bamunirirwa muteruye, kandi baragiraga imbabazi baterura, ariko nirirwa muteruye. Rero kabisa dushimira abo bantu n'Imana niyo yamuduhaye. Amen. Byinshi navuga. Yego. burigize ngiye mutari mwavuze nawe ushime kabisa. ngeze umwanya wo gushima. Nshima Imana mbere na mbere. Imana ibaho nyine, ngiye narayibonye pe cyane cyane. Nyine uri kuvuga ati nshobora gupfa cyangwa nyine nta buzima nyifite. Naravuze ati nta nubwo narasenze cyane, naravuze ati Imana niba ubaho, niba kuko nyine ubaho, byare neza kandi mbere umwana mwiza nanjye mbe muzima.
nyine numva ndishimye muri njye, amagambo arashira, nanirwa no nyine mbura ikindi kintu navuga, nkimara kubyara naravuze ngo Mana urakoze. Nshimiye abantu nyine badusengeye, abantu benshi, abakuze, abantu bakiri batoya, abantu bose twavuganaga nyine ya minsi nari maze nyine gutekereza ibintu byinshi navuga isi, kubera ko najyaga numva nyine ngo kubyara ngo ibiki, nakumva nk'umuntu ngo aratwite, ngo yabyaye byagenze gutya, nkagira ubwoba. Ariko abantu badusengeye barakoze, Imana ibahe umugisha. Abantu nyine bose twavuganye pe, basabye umugisha, uva nyine mu buryo bwose, Imana ibahereze umugisha. Abantu badusuye, abantu bari kubitegura, abantu ndabizi ko ari abantu benshi benshi bafite amatsiko y'umwana kandi bafite gahunda yo kuza kumureba. Naze rero umusore nyine twasengeye, Imana yaramuduhaye, amarembo arakinguye, Imana yaramuduhaye kabisa, bazaze dufatanye gushima Imana. yego kabisa. Nyine biba byandenze kuvuga ngo dushime ngo Imana ngo umwana ngo yaduhaye umwana ngo ibiki, ntabwo nshobora kubivuga ngira ikiniga, ariko turire gusa, turire wihangane. ntabwo narira ndize twahita biba prolonged, ntabwo byarangira. Nyine dushima Imana pe, yumve ko tuyishime. Amagambo makeya ni ibyo ngibyo. Yego, natwe dushimiye Imana. Ndagira ngo namwe muri kureba iyi video muranezerewe, utanezerewe nkaba uri umurozi kabisa. Natwe turishimye, njyewe narishimye, ndagira ngo murabizi narishimye cyane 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 kabisa, kuko Ibrahim ni inshuti yanje, mama Alexine nawe nuko. Ibyo kuri naranezerewe, kandi Imana ibakomeze, Imana izabubakire mwebwe gabapare na marembo, ibyo mubimenye nijukurikiye mu minsi iri imbere kabisa. Yemwe reka dusoreze hano, reka tubashimire ku mwanya mwaduhaye mu kiganiro cyiza tugiranye. Imana yo mu ijuru ibamugisha. Mushimire kabisa. Uri kumwe hano ariko ndavuga izina. Ndamushimiye byimaze, niwe muntu waje kudusura bwa mbere twabyara. Niwe muntu nyine araza aradusura, ageze hano ari ubwa mbere aje kureba umwana. Yakoze n'ibindi bintu bizaziguheza umugisha. Nyine ukuntu wenda twakwitura, ariko Imana aho wakuye Imana izahasubiza. Ndabizi neza yuko uri inshuti yanjye, dukorana byinshi mu buzima bwa buri munsi. Ndagushimiye cyane. Yumve ko ashimiwe mu izina rya Yesu. Nuko tuzagaruka undi munsi tuje kureba aho umwana ageze. Ndagira ngo ni buri kwezi tuzatumusura, ibazagira anniversaire ya buri kwezi, ukwezi kabisa. Nje mbyemere hano imbere ya kamera, buri kwezi dufite anniversaire y'umwana, tuyifeta kabisa, kuko twaramunezerewe cyane. Yemwe utarakora subscribe, ntitugaze dutonganira ico kintu buri munsi. Nukuri wowe urebye iyi video, njyewe iki yakuma ibiza bimbabaza, urebe abantu Imana yababaritse, nawe warabariswe, ubonye ayo mamega, ufunguye iyi video, none ugiye udakoze subscribe, aba ufite ikinogo mu mutwe. Yeme nanone Imana ibahereze umugisha, abayikoze nabo turabashimiye kandi byimazeyo. Naho utaha, ciao ciao.